Allo Bosco, wiriwe neza? Nitwa Antoinette Niyongira, ndi umunyamakuru kuri Kiss FM. Yego. Mfite message iturutse ku mukunzi wawe. Umukunzi wawe yitwa nde? Yitwa Clementina. Karabaye, uri kuvugisha ukuri? Eh. Irindi Clementine yitwa nde? Uwingeneye. Uwingeneye Clementine niwe mukunzi wawe? Yego. Yo, umuntu witwa Uwase Diane niwe wari ukuntumyeho. Uwase Diane. Uwase Diane. Okay, nawe nshobora kuba muzi. Cyakora abasore b'uyu munsi ntabwo basanzwe. Uwase Diane yarambwiye ngo nkubwire ngo aragukunda. Ikintu byiza. Ntacyo ushaka ko mubwira se? Nanjye mumbwire ngo ndamukunda. Namumenya. 102.3 Kiss FM with 10.